yenda reka mpere ku myaka ya vuba cyane nko mu myaka ya nyuma y'ibihumbi bibiri n'icumi turangije kwandika Rwanda Briefing yenda nagiye muri ibyo bya kera mu mwaka w'igihumbi kimwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri ngira ngo hari na cumi na gatatu cyangwa na cumi na kane uribuka ko aribwo habaye ikibazo cyabaye hagati ya Kikwete umwe aravuga ati nzashaka ati nshobora gushaka ahantu nkazahurira n'uwo muntu ati nkamukocora abatanzaniya baravuze bati ubikoze ati dushaka gukubita nk'izakabwana cyangwa nizo gukubita nk'izo bakubita umwana iyo ni Tanzania urumva Tanzania ibabwiye ikibazo kimeze gutyo birakomeje ndibwira ko ari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani Museveni yenda ataragera kuri cumi n'umunani mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu na gatandatu mu bibazo byari hagati cumi na gatatu ndavuga rero umwaka wa cumi na mwaka w'ibihumbi na cumi na gatanu na cumi na gatandatu muzi neza ibibazo byari hagati y'u Rwanda hagati ya Perezida Kagame na nyakwigendera Perezida Nkurunziza amagambo yagiye avugika murabyibuka n'ikibazo cy'u Burundi ibibazo byari birimo n'ibintu bavugaga bati ibibazo tubiterwa n'u Rwanda ibyo birakomeza ndibwira ko ari nko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani ahari Perezida Museveni aravuga ati ndimo guhandura amavunja avuga ibintu birebana n'u Rwanda cyangwa n'ubuyobozi bw'u Rwanda ati ndahandura amavunja umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda Perezida Ruto icyo gihe yari akiri Visi Perezida ngira ngo yari yagiye muri Uganda bamubaze n'ibyo gufunga imipaka aravuga ati bishoboka bite mu mwaka w'ibihumbi mu kinyejana cya makumyabiri na rimwe aho umuntu yashobora kumva ko ashobora gufunga imipaka y'ibihugu icyo gihe yari Visi Perezida ariko ibyo yarabivuze ubu ni Perezida nyuma yaho ndibwira ko ari mu mwaka w'ibihumbi na makumyabiri Perezida Evariste Ndayishimiye ngira ngo sinzi aho yari avugana n'abantu ati hari abadushyira amahwa mu kirenge avuga u Rwanda ngira ngo avugana na leta y'u Rwanda na perezida w'u Rwanda avuga ngo hari abihombeka ngo bakabashinga amahwa mu kirenge ubwo niwe yavugaga ejo bundi perezida Tshisekedi icyo gihe ari nawe bari bafitanye umubano mwiza aratangira ati abantu bari diabolique ndibwira ko icyo kivuze mu kinyarwanda ni nko kuvuga abantu bitwara mu buryo butari bwiza ariko nyine bugayitse ati abantu barimo ibintu bya duplicite ibintu bya duplicite ni abavuga ijambo rimwe bagakora ibindi uwo ni perezida Tshisekedi none aba bantu bose baba ari babi ese kuki Tshisekedi we atabivuga kuri Ruto ese kuki Ruto we atabivuga kuri Ndayishimiye bishoboka bite ko nk'ubu yenda bavuga bati RNC muri babi reka RNC kudushyire ku ruhande aba bose se nabo ni RNC aha rero niho hari ikibazo aba niho hari ikibazo kandi twandika Rwanda Briefing nk'uko hari bivuze ibyo bintu twarabivuze tuvuga ko u Rwanda rufite ibibazo bisanzwe by'umwimerere ni igihugu gitoya ni igihugu gikennye turabyemera nta nubwo tuvuga ko n'abategetsi b'u Rwanda bashobora kuba barakuze ubusa njyewe ntabagomba muri abo bavuga ibyo ngibyo no bafite ibyo bakoze kimwe n'uko utavuga uti ubwami bwakoze ubusa Kayibanda yakoze ubusa Habyarimana yakoze ubusa nta nubwo n'ubungubu washobora kuvuga ushaka gushyira mu gaciro ngo uvuge ngo FPR ngo nta bintu yenda baba barubatse hariya mu Rwanda ariko nk'uko Diane yabivuze
ntabwo tureba iby'abantu bubatse gusa, tureba n'imitima y'abantu n'ibyo ugomba kureba, ukareba n'imibanire y'ibyo bihugu. Aho rero icyo nashaka kwereka, abantu bose bose bashobora kuba ari babi. Ntabwo nibaza ngo aba perezida bose tumaze kuvuga bose ni babi. Kuki bo hagati yabo batagirana ibibazo, bagashobora kuba babigirana n'umuperezida umwe? Aho rero ikibazo gimaze kumenya aho kiba gishingiye, ni noneho n'igisubizo naho kiba kiri. Ndibwira ko turamase mu Rwanda hari umuperezida ushoboye kubana n'ibindi bihugu neza, akabana n'abandi ba perezida. Ibibazo byo turimo kuvuga bya Zaire ntabwo byakabaye bihari. Ntanuko tukagiranye ibibazo n'Abarundi, tugirane ibibazo na Uganda, tugirane ibibazo n'abariya bantu bose. Uzajya gusanga usange international community abantu birirwa batuka, ni ibibazo nyine biba bituruka ku muntu. Kuko ntushobora kujya kumva ngo wumve yenda abandi ariko bitwara. Ikibazo rero tucyandika muri Rwanda briefing, baje kuturega iriya document, badukatira njye bankata imyaka 24 ngira ngo na Rudasingwa hari Gahima 20 ngira ngo hari na Karegeya niba nibuka neza, na judgment ndayifite. Iyo judgment n'ahantu barambajije ndayibereka. Ibibazo baturega ni ibibazo dushobora kurega umuntu ku isi. Hano muri South Africa ni ibibazo, ahubwo byo baturega muri South Africa ni biri muri Bureau of Rights. Ibyo umuntu yemewe kuvuga hano muri South Africa byo bavuga buri munsi, twe n'ibyo baturega. Bakaba bati ibi ntabwo ari ibirego. Ibi ngibi ni rights z'abantu, ibyo mwavuze ni rights z'abantu. Kumva ko wahaguruka ukavuga uti umuyobozi runaka, perezida runaka, ibi nibi nibi ntabwo ari byo twemera. Ibyo ni ibisanzwe. Hano ramapoza bamujyana mu rukiko. Nejo bundi bamujyane muri parloma bari hafi no kumuhirika. N'abaministri be bamwe batoye kwavaho, ariko n'ubu baracyari abaministri. Kubera yuko igihugu kiramurenze, igihugu kirenze umuntu umwe. Ariko nk'ubu ngubu nimva hangahe, ejo bazajya bavuga bati Kayumba aratukana, bati Kayumba yavuze nabi, ibitutsi byinshi. Ariko wavuze uti mwari muri FPR. Ntabwo jyewe nagiye muri FPR ntazi ikinjyanyemo. Twagiraga ingingo 8 zo muri FPR twemeranyaga. Igihe rero ibyo bitakiriho, nta cyambuza kuvuga kandi nta n'icyambuza kugaragaza ko ibyo byagiye abantu babyica, uwaba wabikoze byose. Ariko ubwo ntabwo ari gutukana, kandi niyo M23 abanyarwanda igihe bayibona ukabona ibihumbi amagana by'abakongomani barimo guhunga, bahungira mu Rwanda, bahungira mu Buganda, bahungira hehe, ndibwira ko bakwiye kumenya ko Kongo ntizigera yimuka n'u Rwanda ntabwo ruzimuka. Bari abakongomani barabyara, n'abana babo n'abuzukuru bazabahari, ababavana mu byabo ntibazigera babakunda. Ibyo bakwiye ko babizi. Maze rero ndibwira ko n'uwagiye gushinga n'abariya biriya bya M23 babimazemo imyaka kuva 2003 igihe cy'abankunda n'abamutegutsi bivaho bijya muri CNDP binongera biba M23, none ubu ngubu byarongeye byaragarutse. Bakwiye kuba bazi neza ko ibyo bintu bitagifata. Imyaka yo muri za 80, za 70, za 96 ibyo byarahindutse, ubu ngubu isi iteye ukundi. Biriya rero ni ibintu gusa biteza ibibazo. Ariko nk'uko warumbajije uti ibibazo by'akarere ubona byarangizwa n'iki? Byarangizwa n'uko ubutegetsi bwo mu Rwanda bwahinduka. Ubutegetsi bwo mu Rwanda buhindutse, akarere katekana. Kuko ureba ibibazo byose usanga byose bireba biri ku Rwanda. Kandi ntabwo wavuga ngo umunyarwanda utuye Gikongoro cyangwa utuye Kibungo ngo niwe ubiteza, kuko ntaho ahuriye nabyo. Ababivuga babivugira ku maradiyo, bakabivugira muri za parolama tukababona, ntabwo ari abaturage baba batumye kugira ngo babije biriya. Urakoze Serge.